Watinyutse Bruce Melodie, Bruce Melodie. Afite abafana b'abana bo mu cyaro bakunda indirimbo ya Dita. Ahehe. Dakwanze, dakwanze nushake na unyange. Dakwanze, dakwanze nushake na unyange. Ahehe chu, ahehe chu, ahehe chu. Hi guys, my people, my brother. Suje kandi mwifurije kugubwa neza. Uyebeta iwacu Breeze, uyebeye kandi wakunze gitangaza mu bitangaza. Nibye agaciro kandi komeza dukurikirane. I promise ko nazabima kubageza amakuru azabagezweho mu Rwanda ndetse no kwisi yose muri rusange. Nizami, reka makuru yacu tuyatangire mu gihugu cy'u Rwanda. Aherereye umusore w'umunyarwanda. Amazina ye yitwa Ekeight-Yogati Breeze, yavutse mu mwaka w'1992. Bisobanuye ko afite imyaka 30 y'amavuko. Ekeight-Yogati Breeze yamuye mu muziki w'u Rwanda nka Bruce Melodie kuri uyu munsi. Aherereye mu gihugu cy'u Rwanda ni tariki 22 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka 2022. Aho yasesekaye mu gihugu cy'u Rwanda tariki 18 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka 2022, dore ko yari akubutse ku mugane w'Burayi. Mu bikorwa byari byamujyanye yari yajyanywe n'ibikorwa byo kwamamaza ibihangano byo ku ruhando mpuzamahanga n'igikorwa yari yise European Tour, aho yaje kujyana na Medbeat. Ubwo yakarukaga yakiriwe n'abagize 155 AM iyobowe na Coach Gayeli. Ibintu biza kugenda neza, ariko Bruce Melodie mbere yuko yerekeza ku mugabane w'Uburayi yari afite indirimbo Arise yakoranye na Inosby. Iyi ndirimbo Bruce Melodie ubwe yitangarije ko izajya hanze mu gihe azaba akiri ku mugabane w'Uburayi muri ibi bikorwa yise European Tour yari gukorera ku mugabane w'Uburayi, dore ko yazengurutse ibihugu bitandatu, imijyi 7, yaba Norvège, yaba Suède, yaba Ububiligi, yaba Ubudage, yaba muri France inshuro 2, riri ndetse ni Paris, yaba Geneve mu gihugu cy'u Swisi. Ibihugu byinshi yagiye azenguruka, ariko mbere y'uko azenguruka ibihugu, mwibuke ko yari yakoranye indirimbo na Big Fizzo. Iyi ndirimbo ya hari Big Fizzo ni uzayisohorera ubwe, dore ko izasohokera kuri YouTube channel ya Big Fizzo. Bruce Melodie yari yavuze ko azashyira hanze indirimbo Arise yakoranye na Inosby mbere y'uko agaruka mu gihugu cy'u Rwanda, ariko ibyo ntago byabaye nkuko yabisobanuye kuri imwe muri televiziyo zikomeye cyane hari mu gihugu cy'Ububiligi, Bombastic TV, imwe muri televiziyo zamufashije muri ibikorwa bya European Tour yari gukorera hari ku mugabane w'Uburayi. Mu gihe yari ari kuri iyi televiziyo, Bruce Melodie agiye kuza mu gihugu cy'u Rwanda yatangaje ko kuba atarashyize hanze indirimbo Arise yakoranye na Inosby byaturutse kuri situation iri muri Congo, kandi ko kugira ngo akire indirimbo hanze yakoranye na Inosby bisaba ngo we na Inosby babanze babivuga niho barebe niba ari cyo gihe cyiza cyo kugira ngo indirimbo Arise ibashe kujya kuba yajya hanze, kandi banayibone nk'umusaruro bayitezeho. Aka kanya Bruce Melodie yaricaye areba indirimbo zose afite. Bruce Melodie abitse indirimbo yakoranye na Bemisol ubarizwa mu itsinda rya Sauti Sol, abitse indirimbo yakoranye na Omale, abitse indirimbo yakoranye na Luga. Bruce Melodie abitse indirimbo yakoranye na Koffi Olomide. Bruce Melodie abitse indirimbo yakoranye na Big Fizzo. Bruce Melodie abitse indirimbo yakoranye na Juno Kizigenza, ni indirimbo zirenga 5. Abitse indirimbo yakoranye na Babo Ekeight, umwe mu bakobwa bibera hari ku mugabane w'Uburayi mu gihugu cy'Ububiligi. Ubaka kanya uyu mukobwa arabarizwa mu gihugu cy'u Rwanda. Babo Ekeight mu minsi ishize nibwo yerekeje muri kamwe mu turere 30 tugize igihugu cy'u Rwanda, atanga mituweli ku baturage basaga 50, ndetse baza no kwishimana benjoye ngo ubuzima muri ako karere, dore ko ibintu byari spectacle ku rwego rwo hejuru. Ni umwe mu bahanzi navuga ko bahagaze neza cyane mu gihugu cy'u Rwanda. Ariko Bruce Melodie nk'umuhanzi uri kwamaze ibihangano bye ku ruhando mpuzamahanga, ntabwo wakura insambazi Kigali ngo ujye kuzicuruza i Rusizi, kandi uziko i Rusizi ariho bazirobera. Nk'umuhanzi uri kwamaze ibihangano bye ku ruhando mpuzamahanga yagombaga gufata nka Babo Ekeight, umukobwa ibera hari ku mugabane w'Uburayi. Byumvikane ko afitanye communication n'abantu bari ku mugabane w'Uburayi aribo Bruce Melodie kuri uyu munsi ari gushaka. Wakibaza impamvu Bruce Melodie atashyize hanze indirimbo yakoranye na Juno Kizigenza, ariko kuri uyu munsi akaba yitegura gushyira hanze indirimbo yakoranye na Babo Ekeight. Yarebye mu ndirimbo zose abitse, abona adashyize hanze indirimbo yakoranye na Inosby, choice ya kabiri ihari ari ugushyira hanze indirimbo
yakoranye na Babo Ekeight. Dore ko no kuri uyu munsi Babo aherereye mu gihugu cy'u Rwanda yazamufasha gupromoting indirimbo kandi ibintu bikabasha kugenda neza. Babo Ekeight ntabwo ari izina rihambaye cyane ugereranyije na Bruce Melodie, ariko nakubwira ko ari umwe mu bantu navuga ko bafite izina ku ruhando mpuzamahanga mu buhanzi kandi hano mu gihugu cy'u Rwanda bari kuzamuka. Wavuga ko ejo hazaza habo ari hamwe mu hantu heza cyane bazatanga icyizere mu muziki w'u Rwanda kandi bakazamura idarapo ry'u Rwanda. Babo Ekeight yakoranye indirimbo na Bruce Melodie bayita Yogati, ni indirimbo iri mu njyana y'amapiano. Nakubwiza ukuri ko indirimbo ari hit. Indirimbo Bruce Melodie ndetse na 155 AM akoci gaheri nka Babo Ekeight kuri uyu munsi mu masaha abiri ashize ubwo bapostinze bavuga ko ibabi bagaragaza ko iyi ndirimbo igiye kujya hanze mu masaha make ari imbere, akaba aribwo iyi ndirimbo Yogati Bruce Melodie yakoranye na Babo Ekeight akaba aribwo izajya kuri YouTube ya Bruce Melodie. Ni nakubwira ko ari Babo Ekeight featuring Bruce Melodie, indirimbo bayise Yogati. Reka dutegereze indirimbo ubone tuzareba uburyo izakirwa, kandi ikintu nakubwira ko nuko iyi ndirimbo nka Bruce Melodie ubwe iyi ndirimbo igomba kuzuza million views mu minsi ibiri yonyine. Ubundi aka kantu uzambwire nkakwibutse Rezami. Bruce Melodie rero nubwo azashyira hanze indirimbo yakoranye na Babo Ekeight bise Yogati, Bruce Melodie arategerejwe mu gitaramo kizaba tariki 25 z'ukwa gatandatu umwaka wa 2022. Ni igitaramo kizabera muri Beka Arena. Kuri uwo munsi hazaba hari Mr Eazi, hari DJ Natil, hari Calligraphy Jones bakoranye indirimbo yitwa Sawa Sawa, hazaba hari DJ Ila, hari DJ Tox, hazaba hari Nasty C, hari Favor, hari Bushari, hari Kenny Soro, hari Afrique, hari Okama, hari Aliyede Wise ndetse n'abandi bagiye batandukanye. Kikaba ari kimwe mu bitaramo bizaba ari byiza cyane, ibitaramo biri kuba mu rwego rwo kugira ngo Abanyarwanda babashe kwishima, babashe kuryoherwa ndetse no kwenjoyinga ubuzima muri iki gihe turimo cy'inama ya Coga. Mubona ko mu Rwanda ibintu ari spectacle, ari uburyohe byo ku rwego rwo hejuru cyane. Rezami, iwumva ijwi ryanjye ryahindutse, ni akantu k'aka gripe gatoya cyane kaje, ariko ndizera ko ibintu bigomba kuza kugenda neza cyane. Rezami, ndagushimiye wahisemo kudukurikirana, iby'agaciro kandi komeza udukurikire, natwe ntituzahwema kubagezaho amakuru azaba agezweho mu Rwanda ndetse no ku isi yose muri rusange. Tariki 25 ni Bruce Melodie, Techno, Calligraphy Jones, Mr Eazi muri Kigali Arena, Kenny Soro ndetse n'abandi bagiye batandukanye, ari nako Bruce Melodie ashyira hanze indirimbo Yogati yakoranye na Babo. Rezami, ndi Olivier Fernandez, kanda subscribe kuri Bruce Melodie Media. See you, love you guys.